Ningashi wana wakuzara usatukanki hivi ushanga bakubazira bakutamwebuza zagiye kuba shanki ngemune cyo ko mwaje mbora yangwatra cyo mama kanjira ati otebe kanse bintu byawe tujinde nuko kunzara so mwana wanje nuko bisa kweguma mbiyonjera nuko ko banazi kunzara so mwana wanje ngamuzara akamboneza kubaheze kumboneza na nyaruko kumpahere bakamboneza akanarebera umwana wanjye bamuyamwahurire ngamanya nkaje bakabangambira uko kuzara umwana umwana muzara afa ningaso abafero munda uzara afire konka kanarebera umwana wanjye bamuzara hurire bamundetera bakuba mbonize kuba mundetera cyake namukwata nangura nasimirirwa mama n'ubiye kubanga nanye kandi ngantura ninjanti ndukushabantinga zari umwana kizata aburiye